Hanyuma mutangazaji rwose umwanya ubu nuwawe ari uburyo waruranshe neza rwose utugaruye mu murongo wavuga guti championa dushaka gucuruza ibyo akubukeba nikazabura utariko se sinzi ubutumwa watangaga bavuga guti aperi ni mwebwe mukwiriye kudestabiliza cyangwa se ku harya chairman siwe wa aperi siwe vice chairman wariki ariko ubundi ubu bajya kureviza karandiriye nibaganire nanjye aho nicyo nibaza ngo ngo vice chairman ari kubu ari ntabwo yemeranywa nibyo bakoze mu nanjye nicyo kibazo cyangwa se cyangwa barangwa nayo baramutegetse cyangwa barabatoye bose beri barigendera mbere na mbere Faustin nuko ndatwabyirengagije cyane mbere na mbere namwe Rwanda Premier League muzi intambara y'aya makipe yombi bagomba kuba bayatumije bakicarana bakemezanya uno mukino sibyo bitarinzi cyo kujya kutubwira ngo kweki ni mujya muri meeting mu nama yabo yokuna bafana bazicara n'uburyo muze yakora kweki ariko aho ngaho inama singombwa biza kwimura jurune niba bakwandikiye biza kwimura jurune n'acenda ku itariki 9 oya biza kwimura jurune itariki 19 muzakina iyo baza kuba ari wonyine uhari akabandikira bose iyo baza kuba ari wonyine uhari nta jurune yindirimo basenye aho nicyo kibazo se bibaze nicyo kibazo ni kibazo oya ya jurune basenye jurune bashoraga no kuyiku no kuyigiza nyine yumva akaba yibavuze ngo bati twayikuyeho ntihavuga ikirane cya gasogi ntavuga ikirane cya Etincelles na Rayon Sport bakavuga ati yo jurune uko bigaragara ko mpamvu ngiye ngubwira ngo naperi kubidobya byikwayo iravuga ati ni mu nyungu za Rayon ni muri weekend ayayo munsi sibyo bitoranyirije kubavanya ujurune iyo aza kuba ari umukino wabo bwite nta yindi match bashizeho nubwo apereye kwitwaza ngo izindi zo kumutaza ishizeho sibyo ariko tuve kuri ibi twazere kugira ahubwo ngo kuki mutaretse ngo tubanze dukine bya birarane bindi ibyo byo ni nemeza ko nabo babikoze kwa apere ikiva muri Tanzania ikiva muri Misiri kwa gatatu yagomba kuba kane yagomba gukina na Rwanda Premier League ibyo kwijugunya mutego nayo yabyijugunyemo oya yaraborohereje urumva guhorereza rero nako bandika reka bayereke harya bayita ngo iki reka bayereke harya abafana batayikunda bayita ngo iki ngiyore ibyo bya mutete rushaka kuzana nanjye bise njye ubimeze ni wowe wifuze nyisimbizi ara itetesheje ariko taza wari ugikomeza tuvuga cyo nashaka kuvuga rero mu rwego rwo ku marketing umupira wacu no kuvanda ku rwego wari uriho ejo bundi iyi Rwanda Premier League twayivugirizaga indi utubwa ati ibintu mwakoze na maranga mutima mu gukomeza kugenda muzana nayo mpamvu namwe mubura batera nkunga none nanga nubwo aperi ntashyigikiye mu cyemezo cyayo ijana ku ijana kubera ko uri mwemba nawe bashaka umupira utungana ugatera imbere kubera kugomba gushyiramo abashoramari ntabwo uzazana umushoramari umere nka azamu yaje kivovotera imurwa rya buri munsi rya shampiyona karandiye bakayiha ikatangira kwamamaza umupira ejo dogora agahita yandika ati umupira uvuyeho ntabwo uzaba ibyo byatumye azamu tuyitakaza mu bayobozi bamwe muri aperi murabizi neza bamwe muri mwe mwahamagaye no muri azamu rwose mubabwira ati mwihangane tugiye kubihindura ariko n'ubu biracyari bya bindi byatumye azamu tuyibura nicyo ngicyo kandi muziko aricyo rimaze kugeza umupira wacu n'amafaranga mwavanaga muri azamu yari menshi kurusha uko ubu ngubu mwamutaka ubu yakaba yariyongereye cyangwa se bijyanye n'uko liga itera imbere undi muntu nawe ubona champion ishyushye muri weekend ahantu hose harashyushye uwo muntu abona stade amahoro iyi niyo ifitemo ibyapa byinshi byo kwamamazamo ubu Rayon Sport yakabaye irimo kurwana no kuba yabonamo abaterankunga bazaza kwamamaza nawe ubutaha wajya kuyakira uko ashaka abari bazaza kwamamaza cyangwa bakaza no gukomangira bitewe n'inyungu babonye kuri Rayon Sport sibyo baje kwinginga kuko nk'ejo bundi warabonye bakina gasogi hari uruganda rwajemo warazibonye iyo ryari byatumaga abantu basabana ngo nuko ngo iyo ucuruza umupira ikitwa visibility ikitwa umubare w'abafana nicyo ucuruza bashobora kuvuga bati ashobora no kuza n'umuntu nk'umuyemviti agatumira abanyengane abona uburyo bishyushye akavuga atari ku mupira wawuzamo ari umwe arebye gusa ariko nawe ukibaza uti ni gute rero mushaka kurebera abanyamuryango ushaka kurebera ko ibyo bintu byakabaye bitanga ibyishimo sibyo byakabaye bizanamo n'icyitwa business y'ubucuruzi bw'umupira wowe ushaka kubyangiriza kuko abaza kumva ko aperi watinye match kuko abantu bose baza guhimbira ko watinye match kandi no mu maso yanyu byagaragara nk'abatinye match sibyo arahita abona ko uhunga competition wowe ukavuga uti kaba akantu ko gucokoza aperi yisubire ya ibyo ari ibyo byo gushyushya umujyi urumva no gukora amaso mukeba
ariko ni mugera mu nama ya Rwanda Premier League bagiye kwicara mubwiye ati mufate ibyemezo mwumva mushaka muri rusange gutangaza cyane mwumva neza uravuga ko uyu mukino ukuriye kuba akana gatotsi gatuma mwereka ko mukeba atagomba kwafatira ibyemezo byose bibonetse na Rwanda Premier League mugomba kuyihumura maso ariko nanone ni mutawu ariko ni mukera hari yabwira ati ibyo byemacha muzane tukine uyu mutawu kina biraba bitweretse ubwo wabwinje cyo ya biratwereka ko uwishe competition usanye ubwoba mupira uraba wishije narahuri dance birwa sinyiza bwa ati woguzi imfuguze abakinyi banakigenda biraba bigaragara biraba bigaragara ko utinye competition biraba bigaragara ko babantu bo muri hospital bagarutse baguteye ubwoba baguteye ubwoba kandi ntabwo byakabaye bihari imbere y'abakunzi umupira byakabaye bigaragara ko wowe wari ubwoba nta shingiro bwakabaye bufite witize umurindi ndi abakwita abakushidikanya abashidikanya ku bikombe watwaye ugasanga abantu barahora muri icyo ntabwo afata icyo umwe mu batoza yarambwiye ngo tube tumeze dute twaba ducumbagira twaba tudutogagira ati tuzakitsinda kimwe kitishyurwa icyo Rayon Sport ivuga manya ari byo bitewe nawe kuyikanga urumva azakitsinda iki gisego Rayon nayo iracyabaye yabura cyo Foster gatoya ni njye ukivuga imyiteguro wakoze witegura muri Sekafa wit Champions League twabibonaga nka projet uri mu gutegura mu myaka iri imbere ntago witeguraga uvuga ngo nzajya mu matsinda kuko no mu ntego zari ugeze wicara uvuga kuri mikoro bwira abanyarwanda kuzajya mu matsinda wavuga ko ugiye gutegura n'undi mwaka n'undi mwaka umwaka rero wo gutegura nanone ibyawe byiza sibyo n'umwaka wo kuvuga ngo sinshaka kunshidikanyaho hano mu gihugu ndakubita nanguranye niba waraguye imbere etenseri biryana amajoro utegure Rayon Sport n'umupira wataka umugabo baguye sikejo biramuka ntabwo ari uko bimera kwa kuye uko umugabo baguye ntabwo uhita umugaya ahubwo uko abyuka nibwo uvuga uti ni umugabo no kugaya no kuzuka neza kwawe nukuza kuri mukeba ukakubita wigizayo ku buryo basigara bavuga ngo ya etenseri yarayigwiriye burya urumva no ku buryo Rayon Sport ihita ivuga iti igikombe ndakibagiwe ndakibagiwe bajye mu mwiryane hari igihe kipe ishobora kugutsinda ariko ngabo naza akakuvugiraho akavuga ngo niba utagutsinda ngo uzanye usigare uvuga ngo nta mutoza dufite nawe ukabyemera ubu bazajya bavuga ngo babandi bahunga match batinya ubwoba batinya match urumva babwoba ba match sibyo nawe urashaka gusiga umugani w'icyo kintu koko ariko se mutangaza niba bo indani bareba bakavuga bati abakinnyi dufite bajye gusuzugurukira mu maso y'abantu kuri match ikomeye basuzugurwa bute nuko utize umugani w'ubwoba bw'inyamaswa warawize uti umugani w'ubwoba bw'inyamaswa bwagenze nukuvuga ngo urukwavu rwaryamye munsi y'igiti cy'ipapayi ipapayi irahanuka urukwavu ruhita ruturubuka rururiruka rukiruka injangwe ibonye urukwavu rwirukana yiriruka bageze hepfo babona igisamago kibona injangwe n'urukwavu biriruka nacyo kiriruka ingeragere nuko buri nyamaswa yose ikagenda ikurikira mpaka zigeze ku ntare intare yazibaza ati nta nyamaswa mwe muri kwirukanswa ni iki buri nyamaswa ikagenda ivuga ko yabonye ingenzi yayo ikiruka bigera ku rukwavu ngo numvise ikintu kitura hasi ndiruka bagiye kureba basanga ni ipapayi yahanutse urumva hajya papa intare yavuga ati papa ati muri nyamaswa zo nta kigenda rwose ndasi wazongera gukomanga kuguha amafaranga umubwira ko watinye mace ya ubu koko nanjye ndavuga iyi aperi muri gutinya Rayon Sport twabonye koko ko ari nabyo nk'ipapa iri hano tsari va mari nene yitinya mari ndazi kayagura bura nurusazi urukubise hasi muri gutinya fare nganye iriya kipe yari yamanuza rumwe rumwe kuri rutsiro nishaka kujya kwihanuza muri gutinya undi mukinnyi wo hagati wo nta kigenda ni wowe ugaragara muri gutinya majari wabo bakoraho agahita atonekara agahita yirukanka agahita arimo ararwana no kubona amakarita muri gutinya sefu harya kiriya gikoresho kiri imbere ye cyitwa ngo iriya atarakoresha nayo ushaka gutinya muri we nawe subiza umutima inyuma muri gutinya ukaba ugira inama aperi yo kwisubira Rayon Sport igiye ikora shantaje yabyo ikavuga ati ntujye mu kibuga umukinnyi wacu adakinnye urumva ikaba ikora igashyuha ariko ku munota wanyuma ukabona iraje urumva rero namwe rwose mutaza kuzana iby'intare byararangiye nayo murabizi yari intwigirije icyo gihe mugahera mujyamo baruwa mutegura ikipe yanyu mvuga ngo tuzakina na Rayon njyewe noneho nahoze nawe Rwanda Premier League rero mu guhagarama haba mu mafuti yawe waba warakoze tegeka tegeka aperi uyibwire ngo ujya gukina
abantu bahugire mu ibaruwa ya APR yanditse ariko uyitegeke kujya gukina ariko ibyo byintu byahagiye rwatangaje ngo ngurabona ngo APR ibyo yasabye ngo twasanze ngo tugomba gukurikiza ngo karandirie kurya umunwa karandirie je yimurwa bitewe nuko mwabigeni bitewe ni nuko umupira wanyu mushaka gucuruzamo yego kuko ni igicuruzwa umupira sigari igicuruzwa nago Real izanga kujya gukina muri Arabia Saudite bayibwiye ngo urajyayo Espagne Champions Federation yibwiye ngo urajyayo La Liga ntago iyo yibwiye ngo uzajyayo nyine urindwe igize ukajyayo niyo mpamvu namwe nk'amakipe muba mwaricaye mugatora urwego urwego mugomba kurwubaha nutangira kurutesha amazi nonaha ubwo gasogeje zarwurira ejo musanze ivuga ati mwaraturengamije na iyo yurire urumva byabigaragara ko muri wa mupira wifuza kukomera wifuza kuzajya kurwanda umuzamahanga wagize competition imbere mu gihugu ikomeye ejo ni handi twabonye umwaka ushize rero sibona yandika ngo dusezeye mu cy'amahoro mukajya kuyigarura mu yinginga mukaza mukabangamira intare ikaba ari izirenganiramo namwe rero nimureke kuzana gushigikira ibyo niba bushize byarabaye bice ku murongo kandi ndizera ko ni mwe yashagacira ibyo mukora eh ibyo mukora n'umupira mushaka gutera imbere ahubwo bashira imbaraga mu gutegura derby ariko Novice yicare aracyaza abakinyi afite icyoronge muzi ko mutangaza abandi nabo bari mu makipe reka mubaze ari dari ko Novice na Robertini wahita munde nuwe mutoza ubona nibuze nubwo bose uvuga kuti naba nta kigenda ariko nibuze wahita munde kugeza uwa Persi ifite umutoza muzima Paraporo yari dari ko Novice ari hejuru ari hejuru ya Robertini yakore cyane Robertini ari byo mu gukina muri no minsi rwose nibisomeka iri bisomeka turaje tunabikira ndare bigituma Peritini ari Rayon Sport niba mwayibonye kuri mukura ndabireba ngavuga isi urashaka ikintu cyose cyatuma Peritini tinya match ari match ridundo match ridundo ariko uri rebe imyiteguro ya Peritini mwakoze igishoro mwashoye kuvuga match yariyo stade amahoro uvuga ubwatsi murabumenyereye kubarusha ubwo mufite n'ikindi gihe mwazayikinira n'ubundi mwaba mubufite abo muzakina niba zahinduka niba abana ntagaruba ngo bicume imbere ngo bazabana ni reka da kereka niba mwumva ko muzabacisha inzara wenda ariko match yayo bagiye kuyikina bose bari rungatanya ko kwicisha inzara ko ni kabi cyose kugituma abantu bicwa n'inzara ubwo rero Chairman niba ari inama yakoranye nabo imbere muri APR ubwo bakongera bagakora indi ko nubundi ntekereza ko ikipe yabiganiriye ubwo hari impamvu yivuga iti dukeneye uko bikemwa gutya njye nabyegetse kubayiguriye abakinnyi hari bavuga bati nyaboneka bati buretse bamanze biringanire bako Chairman yasabye ko byose bijya ku mutwe we yaba ati mujye mubimbaza ora bi fata nk'abajyanama bavuga bati nyaboneka uwo mupira wihorere abakinnyi bacu ntibaringanira neza fata mu rwego rwa deribi banze ushyushye abantu bashyushye mu mutwe bavuge ubundi deribi ryohe gutyo ariko wemere uhita ujya mu kibuga icyo byo kuvuga ngo nguke icyo cyo cyose sinakwemera najye kuzajya umbwira ngo Rayon Sport yahise mu munsi ngo tujye gukina reka nanjye rwose nyiyobora ntabyivanga mace nitaba uzavuga utaperi nawe urabona ushaka kugera urimo uratubeshya uri bwo rwose icyo tukira abana cyitwaga gusuna ngo wasunnye we yabikore nk'uko uryoshya deribi nk'uko Rayon Sport cyo bigeze kuyandika ivuga ati turabika umwana wacu sibyo ibikore nk'ari bya meze nk'ari enjoy ya bedya deribi ejo bihindura ariko ejo bihindura ntabwo ari byo byo kuvuga ngo wahunga match se yareyo ariko mwabantu mu bintu bitagira amategeko nabyo bizaba ariko nabyo bigomba kugira n'amategeko nayo agatorwa nabitagira amategeko buri wese abiduruma abiduruma cyangwa bishaka ntagira ikimu ntagira ikimu hitana ibi ni ikikora ka bihanga amategeko by'umupira wacu ari byinshi aye bihanga byihorere eh nibyo umupira utigenga ibyo niko bizahora bigenda ni umupira bya business mu bya amategeko none se wibwira ko aya amategeko adahari none se ko batabyerekana irihe se batabyerekana ikirarane kinirige nyine niyo mpamvu kitwikirarane ntegego niyo mpamvu kitwikirarane banashaka itari kibereye nyine bakareba batese ani bizagongana niyo mpamvu kitwikirarane kuko nyine utangaza uzi ko ikirarane cyo muri fazere turaho ni igihe ugishyira champion ijya kurangira nk'uko kiba kitarakiniwe igihe cyagombaga gukinirwa ni ukuvuga ngo n'ubundi ushobora kugishakira igihe runaka bitewe n'impamvu nyine runaka nabyo ibyo rero bikorwa na regireta akareba se ntacyo bibangamiye ku makipe ya masaha 72 ya match arimo ese ikipe z'igihugu ntizaba zimaze gukina bikaba byagonga abakinnyi mu gihe ubirebye ugasanga ntacyo bitwaye wirenganye uwo muntu ariko ubwo bwigenge bw'umupira ntabwo hari nk'uko wihanga nk'uko uba warihanganiye abantu ukanirengagiza ayo masaha 72 ntushyireho umukino ese kuki bo batakumva ko bakwihangana mu gihe itariki washyizeho umukino runaka ko ntacyo bibabangamiye
ariko mwebwe murasaba Haji Yusuf Mudahira ati mwicare mu vuga utumuturura nta no kwicara ni bategeke bategeke nitegeko Jenago nanye shiki baricara bicara iki ajya kunesha bategeka peri gukina ubejo buri kipe wa mugani uko bashyizeho umukino yindi tushaka uko bashyizeho umukino yindi tushaka ni mubanze hakinwe nuriya cyo binasebyo bintu bibi byazarangiza champions cyo nakajaga umutoza kipe y'igihugu nawe azana ibye oya nashaka ni azara ziko nimbe nibyo umutoza w'igihugu iyo baza kwitwaza ibyo umutoza kipe y'igihugu nimbe nabo bajya gukoresha ubu iyo bundi peri naye makarita yacanze nabiyimuco ubu turufu bazanye nimbi Iyari kumvikana neza twese tukanacwedeka ntiyagire nuvuga niturufu y'umutoza w'ikipe y'igihugu ariko nawe twari kumva tumuvuga atari ivanga mu bya shampiyona ariko nawe hari giye wenda n'ijonjo ryibanze se ubundi byabyemezwa byo n'ijonjo ryibanze ko tuzahura ikinamo ariko nawe gutaherayo ko amakipe na atandatu ashobora kuba ane abanza gukina rya jonjora akazaza gahura nandi birashoboka Yes, ubwo ni ibyo rero. Reka tujye kuri Rayon Sport ku munsi w'ejo yakinaga na Mukura Victory Sport y'u Rwanda, umukino wa gishuti wari wateguwe na Rayon Sport. Rayon Dasi ni umukino wakurikiye wari uhabaye rwose ni umukino wari witabiriwe ku buhe buryo Rayon Sport yari imeze ite. Ari na uvuga uti Rayon niboneye si yo gutinywa na Peri. Ni match rwose wagerageje gukurikirana bya bimeze. Cya mbere bwitabire nyine bajyanye na bya bitatu ngiye post nyine n'umundi mwarampunze sinanoze umukino wa gicuti ubukwiye gutandukana n'uwa shampiyona bakagira icyo bagabanyaho cyane cyane ko n'uburyohe buba atari bumwe rwose nibo bari bumwe niba byari bitatu baba bagomba kugira bibiri abareyo nyine babandi biyanda yanda bari bahari ariko nyine ntago bari benshi niba wenda bashobora kuba nke eshatu se wenda ebyiri n'igice eshatu gutyo bazitahana ariko kumwira ngo havamo zirindwi byo byagorana ariko ntekereze kwibaza kubigira bibiri byashobokaga ubwo rero ni umukino birumvikana abatoza bombi ari abakinnyi cyane cyane wa Rayon Sport hari abakinnyi nyine badahari bitewe n'uko bagiye muri ayo makipe y'ibihugu barimo Mburenga Fitina barimo ubwo na Mabirisi nubwo yasigaye ariko ngo birumvikana yasigaye atadahari hakaza Aruna Majariwa hakaza Kevin Muhire ese ubwo sabo gusa urumva arabo gusa n'ahaje n'ahaje ntabwo nyine yarahari Rukundo Papure nawe yaragiye ubwo birumvikana ni Kadimu Ndiaye ni ba Banyasenegali babiri muri defense ni bo babanjemo ni Bugingo Hakimu ni Serumogo hari ndari na kapiteni Serumogo hanyuma ugakomeza ukajya kwa Barishari ugakomeza ukajya kwa Kanamugire ugakomeza ukajya kwa Fisto yego ugakomeza ukajya kwa Adama Erenga ndetse na Fari Nganya urumva Taizamu Mukura rero ya wa mukinnyi yezamu wa kabiri ajya yitwa nde zamu wa kabiri Jarik ari urimo ubwo babanyaga na popopu nta kintu kibi yaba ni ukubeshya umbwira ngo bakina Champions League Samoa nta kirimo Jariru bo bose ni ukubeshya beshya mudefense ni Jariru ubwo rero ba Mensa nta kigenda ba Pimpongo harya nta gihari Pimpongo nta wari uhari nta kirimo abo ya Pimpongo n'umwaka wa kabiri ariko ndumva nta wari uhari uwitwa Sunzu ahubwo ari nawe batsindiye igitego Boneri niwe wari uhari yatsinze Jarik Rushema Chris akaza Ishimwe Abdul Karim ni ya defense yari yamaze kumenyerana n'abana bavuye mu ntare hakaza Kizimana Zuber hakaza uwa Abdul Jalil yari arimo urumva umunya yakubwiraga abanyagana urumva Ntarindwa Aimable yari kapiteni Ntizigizwe Kritia yari ari mu kibuga nimero 6 hakaza Jordan Dimbula Dibumba yari ari mu kibuga yambaye nimero 80 hakaza 27 Mwise neza Kevin hakaza Sunzu Bonner Mende hakaza rero na nimero 20 Boateng Mensa First nyo rero nibyo tukubwira mu gice cya mbere twatumize nk'abibereye mu misa yari misa ya gatatu yari misa ya gatatu bantu baganira basisengura ubwo bijyanye nuko amakipe ntacyo akinaga ariko muri Rayon Sport ikagira ubuntu bw'ubufuti wa munyinyezamu wa Kadimu akajya agira ubuntu bw'ubufuti witinya koko ibaze ari nawe Sunzu yaje gusunsura igitego uko ukivuga ubukosa hari aho bamu
bacenze rwose umwataka sigaranye nizame igitego kiratana n'umuntu uri mwizamo muri yarase nk'ibitego bitatu ndakurahije muri buri aburyo baza no gutsinda icyo gitego ariko kiriya gitego genda gishyira ku wo bita uyu Marinyinge Marinyinge yagomba gukuraho umupira oya ni nyinge ko niwe wahuriye muri we na Academy ndiye bananiwe gukomunika ariko byashobokaga ko Omar Nyingi yakabaye yawuteye kare awurekera umuzamu nibakumvikana uyu mukinnyi bonera abacamo hagati umupira arufata atsinda bimworoheye yahita ni nko kuroba ariko nyuma ya kanya gatoye bari bo bacetse ikindi cyakabiri kirukanka sinzi niba Rayon Sports yari kuzivana cyo nabwo uburyo bwabazwe rwose abo barutayizamu bananirwa guhererekanya umupira igitego nyine barakirata yego urumva ubwo sabareyo bo na dutero shuma bakoraga abo bayirenga kanga adama nyine yagendaga agerageza ya mashoti ya mashoti ya na pressing nyine nari najya gushaka gutsinda ariko bikanga hanyuma ariko Rishari nawe nyine nk'umukinnyi uri kugaruka ntekereza ko Rayon Sports bagiye kwikinira hagati murye muri menge Rishari yakize sha yakize atsinda igitego cy'ishoti kabisa umupira nyuma yuko ari uvuye kuri koruneri umudefanseri wamukura awukuraho awugarura inyuma ya boxi usanga Rishari aho yihagarariye arekura inkuba arekura ishoti umuzamu Jarike abura amajyo abura umupira bamuteye mu ruhande rw'ibumoso rwose ntiyawukoraho kiba kimwe kimwe bajya no kuruka nyine ari igitego kimwe kuri kimwe mu gice cya kabiri nabwo baradogagira tumera nk'abari mu misa mukuri kaginyuzamo irikataka mu minota ya nyuma nibwo Rayon Sports wavuga navuga ko wenda yakangutse irataka irakanguye babona bayikanguye n'akaruruka bakenshi urumva noneho baza gutsinda igitego cya kabiri cya fare nganye cyo wakibonye igitego rwose abantu bavuga ati nicyo pe nicyo gihagaze mu gusa ariko uretse icyo gitego nabajije n'umutoza Robert Nyone se fare nganye nyuma yo gutsinda igitego uraza kumwifashisha mu mikino ikuri cyate haracyari igihe ntabwo nabikwizeza ati haracyari igihe ubwo rero aho babonye gacishimiye cyane amasigore bitse amaselebrasiyo zirakomeye arimo n'amajeste ahubwo yanyuze havuga ibintu niba ari iki hajya muri Senegal bavuga iki kiri mapari y'igifaransa ururimi rwabo niba ari urudenka niba ari igisenegali yarabivuga gato yanyuzeho abivuga ariko sinabisobanukirwa nyine digi nta wumva ari gukabya cyane ariko simenye icyo bi niko gatego ka mbere yarabonye akatazamira nka ka Paul Gomez wakabonye ari ka penalty ndetse bigiye kuza ati biraje yakoze amajete cyane turahiba urumva kandi yari furiye dahagaze wenyine Rayon Sports ikomeza kugenda nyine igabo two dutera ushuma nuko birangira ari ibitego biri kuri kimwe ariko utamenya ngo ni Rayon Sports nyine itandukanye utamenya ngo hari improvement niba ariko nabyita yego birumvikana hari amayirima aba yagiye mu ikipe y'igihugu ariko nyine nta remezo wenda washingira ko vote hari nkurikije wenda ibyakinwe ubushize hari improvement mu buryo ubu n'ubu keretse wenda ubufare nganye nyine abantu wenda watsinze icyo gitego abantu bakavuga bati ntahari nta wamenya hari bizaza ibi byose nibyo gutegereza ariko niyo Rayon Sports nyine itavuga ngo ni gutya na gutya na gutya na gutya na gutya hari icyo abamukura se bo bavugaga bati mutoza aracyakomeje kutubeshya cyangwa baravuga bati nuko ari akamace ka urumva byamukura byo nayo bikomeje kuba bibi ibyamukura nabyo ni ibintu biri aho ngaho utahireme ngo bimeze gutya na gutya na gutya na gutya ngo biri hejuru ariko rero nyine njyewe nkanjye uzi Rayon Sports namukura byo muri za 91 wa mupira w'isuku agapira ko hasi batera abo bitwa ba Mutijima Janvier bakira ariko ntabwo ari Mutijima Janvier w'iki gihe muri muhaza muri mazi no kubeshya no kucyatsa urumva n'abariya bakira nyine batigana bitwaga ba Rubatuja Rubatu Yohana urumva bakina umupira wo hasi ba kakonke muri Rayon Sports pase nyinshi ubu ngubu nyine ntabyo nibyanjye byo gutera tugende urumva umupira ubwo urangira ucyari ibitego biri kuri kimwe Robert Inya ariko kumva nawe nyine ni ibintu biri aho arabusanya aradurumanganya hata abakinnyi banjye nabonye sindaba baracyabategura ndacyabiringaniza ariko mu by'ukuri nta shusho itandukanye n'iyo wabonye mu mikino yagiye ikinwa mu buryo bwashize Robert Inya reka tumwumve icyo yavuze kabisa nyuma y'uyu mukino twumve mu magambo ye kabisa icyo yatangazaga mm.
Dana arimo Kibazo kuri umutoza katumwa c'était un match important pour la préparation de notre groupe parce que beaucoup de joueurs ont parti pour la sélection nationale de son pays, du Rwanda aussi. Donc on a perdu à peu près 8, je crois, jours, c'est-à-dire c'est la base de l'équipe. Et on a préparé ça exactement parce qu'il a beaucoup de temps pour le prochain match. Et le joueur doit jouer parce que la motivation, le côté psychique, la motivation, c'est une chose très positive pour une équipe. Et maintenant, ça commence à arriver, tout le monde est en train de voir un nouveau Rayon, parce que ça fait deux mois et demi que je suis ici. Quand j'arrive ici, il y avait trois groupes là-bas. Donc j'ai réglé la jeunesse avec l'équipe B et l'équipe A qui participe de la sélection nationale. N'était pas facile. Mais maintenant, je suis content. Félicitations à tout le staff qui travaille avec moi parce que c'est pas facile. Mais nous sommes en train de passer les informations, de donner du conseil, de montrer le travail tactique, technique au cours de la semaine. Então, je suis content parce que nós somos até de Rússia, isso faz longtemps, vous avez compris? Então, só ser très positivo. On a joué contra uma equipe tipo a equipe net do Mucura, são uma equipe très dangereuse, e on a gagné encore une fois. Le plus importante, c'est pas só a victoire, mas c'est la prestação, c'est la personnalité de notre jogo. C'est ça la chose plus importante pour moi. Coach, Farm gagne a marqué le B, est-ce que c'est le joueur que vous allez utiliser surtout dans le secteur offensif, dans les matchs qui vont venir? Écoute une chose, maintenant je ne peux pas assurer ça, parce que il y a une fenêtre no mois de décembre, ok, que on peut régler la situation de notre système offensif. Arasobanura kiri Robertinho ati numukinyo w'ingenzi kuri twebwe ati wadufashe nyine gukomeza gutegura groupe ati cyane ko twabuze abakinnyi ngo bagera ku munani bagiye mu makipe y'ibihugu ndetse harimo n'u Rwanda birumvikana ati rero ni umukino udufashije kuba twategura groupe yacu cyane cyane ko hari abo bakinnyi babura ati mwabantu mwe murabizi ati maze amezi abiri n'igice ndi hano byarengoye kugira ngo ntegure ikipe ati iri mu byiciro bitatu ati nabyizemo abana ati mbongeraho na groupe B yari ihariti ndetse n'abandi bafite uburambe ati rero kari akazi gakomeye ati mfatanyije na staff technique yanjye ndabashimira twarafatanyije mgenda mbaha inama turakora tugera rero turi kugenda tuzamuka biri kugenda biza tutefare nganye se kwatsinze igitego arakuyamba mu mikino ikurikiyeho ati ntago nahita mbikwizeza kakanya ariko tuzakomeza gukora ati wenda bizagenda bigera nko mu kwa 12 hari igisubizo wenda gishobora kuba cyatangwa mu byanye no secteur offensive cyangwa se kwataka wanguwa ni Robert Nyomuze wa kazi kakiri yes mutanga zaajyo tuyo musaza ni ya kangaperi ni nayo nigira ubwoba rwose hile umupira ya chenye kumusi wejo na unu shamaje chani umaze mizikina nabwo Robert Nyomuze wabwiri ni danza tameza abiri ni jichari byo tumaze kuba kawabi pimira kujese imachi ya mkura na itaka jenyishi harachari karezo kuba wakwe mesako hile yonspori ni mumaze kuba lichipe ihangane lijikombe hanyuma rero tuyiveho tujye ku ikipe y'igihugu Amavubi ngo ni ikipe y'igihugu Amavubi n'ubundi Robertinho yarakomeje kubakinnyi bari mu ikipe y'igihugu iri mu rugendo rugana Cote d'Ivoire kabisa masaha y'igitondo nabonye aribwo bahagurutse Addis Ababa rwose berekeza hariya ni ikipe y'igihugu Amavubi rero igiye gukina mukino na Benin ngo byari biteganyijwe ko muri amasaha y'isasita bagomba kuba bageze ya pica okay abakinnyi ni saa sita za Abidjan n'agari se ni saa munani zacu ubwo rero bikaba byavugana ko abakinnyi 25 aribo uyu mugabo Thorsten Frank yajyanye cyangwa se yajyanye navuga wenda batunguranye kutabonekamo ariko se ubundi ubwo byatunguranye cyangwa basigaye kubwo ubu n'amaforume na uniforme bagitego gitego yavuye hanze yitwa gitego ariko gutsinda igitego byarananiranye mu Mavubi Abedi yaramwirukanye na Tayibu Abedi ni nyaryenge yaravuze ati nzagasangayo ngo hari ubwengerega abakinnyi bagenda biga kugira ngo atabasiga
bakavuga ati ngewe rero nzaza duhurirayo nzanyuriye Addis Ababa urutonde se turuvuge eh rucemo twihuta kabisa abanyezamu abanyezamu bahamagawe bahamagawe harimo ntwari fiacre hakarimo buhake hakabamo niyongera patience mu badefenseri habo mu mborenga fitine hakabamo byiringiro Gilbert.